Masudi Djuma makuru hari akatubaza umukino kimwe mu bintu dore kidamaza nenge makuru kujya tubivirewe tutagaruka kuri ibyo noneho tukiri ku bintu byo kunenga oya tukiri ku bintu byo kunenga ku munsi wejo match yatangiye itinze match yatangiye itinze kazu iminota 45 40 ningahirenga ikibazo gikomeye cyane Foste twavuye hano match igomba gutangira saa 7 minota 33 saa 7 minota 30 Nimenota mirongo ine. Uziko nirukanse njya kuri stade nahise naninjira muri tribune y'icyubahiro. Hey. Urabyibuka? Hari ikibazo cy'ibizamini abashaka permis. Abashaka permis. Na provizori ngira ngo. Ikindi ngo. Akaba abanyeshuri bajya kwiga. Ngo abapolisi batinda kuza bagomba kubasaba. Ibyo kwanza. Banze umenye ibyo bintu bibiri. Abanyeshuri barimo kujya kwiga. Yego wenda aho imodoka zabo ziparika ntawe bihuriye na match. Ariko abiga ngo abashaka permis bo bari handa abafana bicara. Abo naho hari ikibazo cyo kubanza ko bava mu kibuga. None wasigara ikibazo cyo kuba ngo nta abapolisi bahari match nshobora gutangira. Ariho Kenesi nyuma yambwiye amategeko nahagi mudaheranwa. Buriya ngo naho abasekirite basanzwe. Biremewe si ngongo mu polisi. Bo barabyicaga bango mu polisi. Ari abasekirite bahari. Kirama ni minota 45 taratangira. Urumva aba bayisko. Igihe giteganyijwe. Foste. Ibi muri championnat tuzaba. Aba bayisko. Bambaye imyenda y'akazi. Buriya ngo baremewe. Mu mategeko muneko rusangiye yeferwa fabimije kuba bacunga umutekano ese ngo umupolisi bari abaremeye kuba bacunga umutekano wa macira aho ngaho ariko bati oya ati nta mupolisi uhari oya yatwifuza umutekano polisi igomba kuba polisi igomba kuba hari kazu pira wacu na bwo ndavuga ibyo bemeje mu nama aya kare kare ibyo simbisha polisi umutekano wacu ahantu se umuvana yata ku munyamakuru umukinnyi hari ashobora kugira na polisi igomba kubiha yarane nibyo nibyo kabisa yabo wayize polisi igomba kubiha hano mu Rwanda eh machi rero mu byayitinje nibyo n'uyu munsi polisi ngo iri gukina inyamirambo Frank Nutari ngo yambaye kabutura ubwo niyo wenda kunda ubwo ni rya gatatu birareba birakurikira rya rwabugiri ni rya rwabugiri ubwo so abayabiri abayabiri ubwo barayanota bengo maje ndavuze ya bindi abwira mu mutoza yishira mu ntambwe 18 ngo yambaye kabutura rwose nanone ibyo umutoza yishira mu ntambwe 18 ubwo baragenda banota oya genera ubutumwa abayobozi ba police nanjye ndabugenera Masudi ni inshuti yanjye ndabumugenera rwose oya hari kindi se Masudi ubutumwa muri match y'igicuti ntacyo ntwaye wenda nuza ya muri champion ariko mu y'igicuti ntacyo bikaye kwanza gene ubutumwa police ambari kabutura ntacyo bikaye kazunga tamu ubutumwa arangira agomba kubimubuza barebana ntamutume kuri namutume wo bedi ariko nawe bedi n'umuyobozi no nabirenga kuri oya ariko yese igihombwa ni yese igi n'umuyobozi nawe rega ntisi ya ipi nawe n'ikipe nawe n'umuwafande nawe afite ubutumwa yamugenera ne kwirwa bijya kwa president wa mugani Obedi bwira umutozo ati warayobye hano ntibibaho ntibikorwa ikabutura none ku kipe ya polisi y'igihugu wanze wabaje kintu institution ya polisi cyane Andreas kazuba Andreas yara kakubita hasi ko zigambe baba bari mu kazi ku mupira ibaruwa ako kanya kazu na abanyamupira ira niwe uniforme kazu ira niwe uniforme y'abanyamupira match za gijuje ere tari match zikoje afanemeye ijyo afande mbariza mu ndara hari fan uziko ejo ara hari ari kibazo yabigize uko mbariza n'uyu munsi n'uyu munsi wabona hari wabonye ko anta akunda police wabonye ko president wa police ari yambeneza n'uyu munsi wabona hari costume hanyuma oka mariza munda narinzi ikabutura ntacyo twaye izi matches za gicuti ama kabutura ntacyo atwaye Masudi matches za gicuti ntacyo twaye rwose ku ikabutura yawe mariza munda yagomba kuba yakunda yabaga hari kenshi na uyu muyobozi wa isuko utakiboneka ninde nawe yabaga hari munyambo munyuza acyungirije yabaga ari kicukiro na munyambo munyambo yari mu butumwa uko nibuka nabo batatu baba abakomiseri batatu bakurikira match za police dani munyuza mere IGP rero kutabona umwanya ntabwo akiboneka ku kibuga ah ni butera nashaka kuvuga uyobora isco nawe yaba gahari nuko atakibona umwanya cyane ariko nyine cyanyeretse ko butera kunda police FC nuko nawe adomo kabona kanya kuri match zayo eh naratsungwe nanyi jo kubona kandi nakiba muri ntakiyobora muri police muri police arayobora isuko ariko naza nibyo kabisa maze mbona nawe byanyeretse ko iyi team yamugiye mu maraso ku mutima police muba ku mutima cyane mbariza ejo nageze kugira mbona arahari nanye byarandaye ntabwo byoroshye kabisa ejo ari hibereye ubwo rero kuri ibyo byose tuvuga ku ikabutura ya utari Aje twaye muri match za Masudi Djuma reka mugere ubutumwa buto cyane bwira umutozi birabujijwe ntibyemewe
Donc agira imyambaro yambara kuri match ni yakora mu myitozo. Uba ikipe ukorera. Masudi Djuma ubutumwa bwanje ni ubu ngubu. Team ya wananchi ubwo tuvuye ku ikipe y'ikigo gikomeye tugiye kuri Lyon Sport. None n'abaturage nabo baravuga ati hayiweze ntibishoboka. Masudi ubutumwa ngugerera n'ubu. Njyewe uri shuti yanjye ndakuba kandi ndakwemera kuri umutozo ukomeye. Nanjye ndamwemera. Uzi gutoza pe. Uranashoboye umupira wakinnye ni mwiza. Ariko noneho kugira ngo ube muri societe y'abanyamupira birasaba ko hari utuntu tumwe na tumugenda wediting ugakura mu buryo uteye cyangwa se n'uburyo ukoresha arangaje n'uburyo uvuga bizagufasha kuva ku rwego rumwe ugera ku rundi kuko Masudi Djuma kugira ngo mubyumve cyane Masudi ufite ubushobozi bwo kuva mu Rwanda ukajya gutoza ayo makipe akomeye y'ibigugu kuko umupira utoza warawukinnye abakinnyi bose mbajije n'abandi bagenzi bawe bavuga ko uzi gutoza nanjye ndanabyemera ariko nono gusubiza uburyo usubiza perezida hari amakuru namenye ko ngo hari uburyo ritadi nawe hari uburyo utamusubiza neza rimwe na rimwe sometimes yandwara mu bugesera gerageza kubikosora yandwara rakomeje tugukigikire turi inyuma ariko please ututuntu Masudi cyambere musabereze tuzatuma bitaba byiza gutwo tuntu no kumuvuna perezida bugesera avuye kubera perezida natsinda habwe ibyo nokwivuna natsinda se Je turi mo turi igura. Uramubaze ikabutura ya. Nonese kubwira ko naze nkubwire. Yambaye ikabutura kugira ngo ugeze. Ntabwo muri abanyamupira. Ni wanzeze. Ni wanzeze wambaye ipanaro. Usugura deje. Ni wanzeze wambaye ipanaro yatsinze. Uyo bakabonege tsagasuzu. Uyo bayikure. Ntabwo nege tsagasuzu. Usugura deje w'ikigo. Turashaka impamvu anta. Leo sport hari bihano yamufati. Anta. Anta. Foste umva. Sometimes ni tunamuhimbire. Reka turebe umusaruro ari maratanga. Masudi n'akaresha ibyiwe. Reka umusaruro ari gatanga. Ibindi no kuri Kigali ni yasoye Fabrice ngo mu Rwambariro cyane none tubundi president w'ikipe ajya mu Rwambariro ati ko ruko duhuza umupira twica ari president w'ikipe ashaka mise nese arabujijwe arahejwe arabujijwe arabujijwe gutse Roman Abramovich yari umuntu mu Rwambariro wewe wifata ibintu bya Romani sasa none umuntu aratanga ngo Guardiola ajya ambarika umuntu aratanga miliyoni 2500 ngaho ije umusaruro wa Masudi ibindi bya president wa Yesidi twicayemo buretse Yesidi twicayemo hano president wa Rayo ubuyobozi wacu wejwe kwinjira mu hano uva yaje kicaraza Yaje kicarano bosses nyirubwitanya nyirubwitanya ni football biramukoze oya oya iyi si futu ushije umusaruro wa Masudi nuje mu kiganiro nyine nuje kwicara mu vuga baje kuvuga none se haruza mu kiganiro nta bosses wacu warabona naje wacu yaraje aravanga mureke nsesengure ngo kuri ibyo bya Lyon Sport inde naboje ntabwo nawe yaza mu rwego rw'ikipe kuza kwinjira muri vestiaire none se vestiaire yaraje Masudi cyo bapfuye Masudi cyo bapfuye nibwo Fabrice wishukumoza wishukumoza ashaka abatoza ushinzwe amafaranga y'ikigoro bavangira nge mfite amakuru atari meza ndashaka kuvuga byose bavangira abatoza ushinzwe amafaranga y'ikigoro rero mbona kuri izi mikoro reka reka kwatahaza se heki yara kwatahaza se hano kuri mikoro ntabwo ari mu kibuga none se n'urugero hasi muri sinzi nyirubwite niyeja yaraje mu nyine hari ari mu nyine yaraje gusesengura cyangwa kugira ibyo atubwira cyo kubwira se Fabrice Fabrice yarakubwira ngo vugire Fabrice yaragiye Fabrice yaragiye muri vestiaire aguvuje muri vestiaire aje kumbwira ngo wenda ngo simbuza kanaka oya match yari yarangiye Foster gahige se kugira ngo amwerekane muri bugesera yarafite umusaruro mubi Yakiraga neza kuva muri Simba. Masudi tu webaza haruna. Ari mushuri umunana. Muri Simba. Masudi Djuma yavuyemo ko bimu saruda haje. Asugura. Asugura. Niyo wabura kugira umuntu mbana na nyina na muri gakondo. Umuntu tubana nawe buri gitondo. Fasta byiciye ngo kubona umusaruro. Usuzugure deje kubona umusaruro. Usuzugure bossi kuberako. Kubona umusaruro. Kubera kuri buri gitondo. Kubera kuri buri gitondo.